Ibihe byiza mwese abateze amatwi Rugigana Kiyonga Official. Uyu ni wa mwanya mwiza mbagezaho imwe mu myandiko mu rurimi rw'Ikinyarwanda mu majwi, mukiyumvira amwe mu magambo y'Ikinyarwanda, mwiyungura ubumenyi kuri yo. Uyu munsi umwandiko uragira uti: ubwoba bw'inyamaswa. Umunsi umwe urukwavu rwari runaniwe maze rwiryamira munsi y'igiti kinini cy'ipapayi, rurasinzira. Amapapayi y'icyo giti yari yarahishije cyane kubera uburemere, rimwe riza guhanuka ryikubita hasi iruhande rw'urukwavu. Urukwavu rukangukira hejuru rufite ubwoba, rukeka ko ari nyir'umurima uruvuza amabuye ashaka kurwica. Nuko ruhera ko rwiruka amasigamana rutazi iyo rujya, umutima waruhubutsemo. Inkwavu zene warwo zirurabutswe ziti: turashize, nimuze duhunge natwe, naho ubundi biducikiyeho. Ziruka ubwo ubutarora inyuma, ku buryo n'izindi zahuraga zazomaga mu nyuma zitiriwe zisobanuza. Ingeragere ngo zizibone ziti: ubwo ziriya nkwavu ziruka kuriya ntabwo ari gusa, ishyamba rigomba kuba rihiye, nimuze duhungane nazo. Byakomeye. Ingeragere zose zifata inzira ubwo zikurikira inkwavu. Za mahuma ziza kwikanga iyo nkubiri, zicwa n'icyunzwe, ubwoba burazitaha, igitima kiradiha, zituma ibizuru hirya no hino, amatwi zirayabanga, ziti: uwo munuko ni uw'umuriro w'ishyamba, ni uw'ishyamba rihiye, noneho akacu karashobotse. Zifumyamo n'ibihehe mutayobewe, inzira zirayitora, si ukwiruka zica ibiti n'amabuye. Ntibyatinda imbogo n'amasatura birabukwa agashururu k'umukungugu watumukaga mu nzira y'urwo ruvange rw'inyamaswa. Ubwo niko amabuye avuza ubuhuha iyo nkora yose. Mu gihe zikirangaguzwa zigira ngo zibaze ibyabaye, iz'udusore ziba zirahise zigurukira mu bicu ziti: ibintu biracitse, ishyamba ryahiye. N'amahirwe tugize ni uko inkwavu n'ingeragere zabimenye kare, ndetse nta gushidikanya dukwiye guhungana nazo. Zizikurikira ubwo. Inzovu nazo aho zibyagiye zishya ubwoba ziti: ubwo icyunzwe gikomeza kwiyongera, ishyamba ryahiye, umuriro uturi hafi, igisigaye ni ugukizwa n'amaguru. Imigoboro zirayibarika, ibitwi zirabyitera, amaguru ziyabangira ingata. Inyamaswa amagana n'amagana, inini n'intoya, zigenda ari uruvunganzoka inyuma y'inkwavu. Induru ziravuga, ibikombe biromongana, imisozi irirangira, urusaku rurushaho kuba rwinshi, ukaba wagira ngo ni inkuba zirwaniye muri iryo shyamba. Inkwavu uko zafashe iya mbere zumva induru n'imirindi inyuma yazo, zikarushaho kugira ubwoba, noneho si ukwiruka zigasara. Izindi nyamaswa nazo zabona inkwavu zongeramo umurego, dore ko zizirusha kunyaruka, zikarushaho gukuka umutima no kwiheba. Cyakora inkwavu nizo cyane cyane zahaboneye amakuba. Zazirikanaga umuntu wazirukanye azivuza amabuye aho zari ziryamye, ubwoba bugakomeza kuzica. Zakebuka inyuma zikabona ibikoko byose biziriho, noneho umutima ugahaba. Ubwo ariko intare yari yiryamiye mu ndiri yayo, ntacyo yishisha, itaramenya ibyabaye. Sinzi uko yaje kumva urusaku n'imirindi y'inyamaswa, irakanguka, irabyuka, irinanura, isohoka igomagira, iritegereza, ibona inyamaswa zose ziruka nk'izasaze. Iratontoma igira kabiri, iroshya ubwa gatatu, inyamaswa zose zibura aho zirigitira, Niko guhagararira icyarimwe imbere y'umwami w'ishyamba, ariko umutima wari wazishizemo rwose. Zituragurwa iby'umuriro byo ntizari zikibitekereza, kuko umutonomo w'intare wari wazikangaranyije. Intare ihera ku nzovu, yibazanye uburakari bwinshi iti: "Mwa bugoryi mwe, murirukankanwa n'iki bene ako kageni?" Inzovu ziti: "Twabonye imbogo zihuta zihunga umuriro, zivuga ko ishyamba ryahiye, tubona ko natwe ntaho dusigaye, duhera ko tuzikurikira." Intare ibaza impyisi iti: "Niki cyabateye ubwoba?" Impyisi ziti: "Twabonye ingeragere ziruka zihunga, dukeka ko ishyamba ryahiye, natwe turiruka." Ubwo zungamo zivuga cyane ziti: "Kandi nyagasani, ntuyobewe nawe ko iyo ishyamba rihiye tugomba guhunga." Intare ibaza ingeragere iti: "Mwirukanywe n'iki?" Ingeragere ziti: "Twabonye inkwavu ziruka, tubona ko hari ikiziteye, natwe turahunga." Irashyiriza kugera ku nkwavu, irazibaza iti: "Niki cyabateye guhunga mugatera imvururu mu zindi nyamaswa, ishyamba mukaritera hejuru, none mukaba mwambujije gusinzira?" Rwa rukwavu nyirabayazana rusubiza intare ruti: "Umva nyagasani icyabiteye. Nari nihundagariye mu gacucu munsi y'igiti cy'ipapayi, ntangiye guhondobera, numva ikintu kinini rwose kimeze nk'ibuye kinyikubise iruhande. Ubwo mpera ko ndabaduka, ngenda niruka mpunga mwene muntu." Mwene muntu wa wundi w'utuguru tubiri, akaba ari we kiremwa muntu twebwe. "Uko niruka nihuta, bigeze aho nza gutekereza ko ryaba ari ipapayi ryahubutse mu giti rikangwa iruhande. Nuko nkomeza kwirukanka, kuko nta cyemezo nari mfite. Ngo ngere ahitaruye, nkebuka inyuma gatoya, nsanga inyamaswa zose zo mu ishyamba ziruka zinkurikiye. Nkuka umutima cyane, nibwo nkuyemo nkomeza guhunga." Intare imaze kubyumva isanga nta buryarya, nta n'ifuti, ahubwo ari ubucucu inyamaswa ziyokamiwe iyo ziva zikagera. Bigeze aho ibitwenge birayitwara, maze itembagara aho ngaho. Nuko izindi nyamaswa uko zagateraniye aho zose zikorwa n'isoni, zisubira imwe iwayo indi iwayo, sinjye wahera. Ni ubucucu bw'inyamaswa. Murakoze mwese abakurikira Rugigana Kiyonga. Nyuma y'uyu mwandiko murakomeza gukurikira umusaza Rugigana Kiyonga atubwira imigani migufi ndetse n'ibisobanuro byayo. Murakoze, mugira amahoro. Mwana wanjye rero ndacyakubwira, ngeze ku bana rero, abana ni abahanga, bahanga isi ikareka guhangayika, bahangamura n'ibiyihungabanya, ikaruhuka igahumeka amahoro, bahanga n'indi itagira icyasha, bahanga tugahimbarwa, bahanga ubushake mu bashidikanya mwabana babereka ko kuba inyenyeri ku isi bidasaba imyaka agahumbure, bugomba umugambi utagamburuzwa. Abana n'imbuto z'amahoro zitajya zihundura, uhoraho iteka. Abana mukwira impundu, abana muhorana impundu. Umva dore ryarashe ndora mwabana.